RedBlue JD. Agahinda gakabije cyangwa depression ni indwara ikomeye ariko ifite amahirwe yo kuba yavurwa. Igira ingaruka mbi ku buryo wumva, uburyo utekereza n'uburyo ukora. Kwiheba bitera amarangamutima cyangwa gutakaza inyungu mu bikorwa wigeze kwishimira. Ishobora gukurura ibibazo bitandukanye by'amarangamutima n'umubiri kandi bishobora kugabanya ubushobozi bwawe bwo gukora akazi. Mu biranga indwara harimo kumva ubabaye, kumva utakishimira ibyo wigeze kuba wakishimira. Hakaba impinduka mu kurya nko kubura apeti, guta ibiro cyangwa kwiyongera bitajyanye n'imirire yawe. Harimo kubura ibitotsi cyangwa se gusinzira cyane, gutakaza imbaraga cyangwa kugira umunaniro ukabije, kwiyongera kw'ibikorwa by'umubiri bidafite intego, urugero nko kutabasha kwicara hamwe, kuvuga make, kujya kure mu ntekerezo ugasanga abantu batangiye kubona ko hari icyahindutse kuri wowe. Harimo kandi kumva udafite agaciro cyangwa kwishinja ibintu. Hakamo gutekereza bikugoye, kwibanda ku bintu bimwe na bimwe cyangwa gufata ibyemezo uhubutse. Ikindi harimo ibitekerezo biganisha ku rupfu cyangwa kwiyahura. Urupfu rw'ukunda, kubura akazi cyangwa gutandukana n'uwo mukundana ni ibintu bitoroshye umuntu adapfa kwihanganira. Ariko kubabara ntabwo ari kimwe no kwiheba. Inzira y'intimba ni karemano kandi yihariye kuri buri muntu. Agahinda no kwiheba byombi bishobora kubamo umubabaro mwinshi no kuva mu bikorwa bimwe na bimwe bisanzwe. Dore ibintu bishobora gutera agahinda gakabije. Icya mbere, gufata imiti imwe n'imwe y'uburwayi bwo mu mutwe bishobora kugira uruhare mu gutuma ugira agahinda gakabije. Icya kabiri ni ibisekuruza. Kwiheba bishobora guturuka mu miryango ku rugero rw'uko niba impanga imwe ifite agahinda gakabije cyangwa depression, iyindi ifite amahirwe 70% yo kugira ubwo burwayi mu gihe runaka. Icya gatatu harimo imiterere ya muntu. Kwiyumva ko ufite agaciro gake, urengerwa cyane no guhangayika bikaba byakuzanira agahinda gakabije. Icya kane ni ibidukikije. Guhora ukorerwa urugomo, kutitabwaho, guhohoterwa cyangwa ubukene bishobora gutuma abantu bamwe bashobora kwibasirwa n'ihungabana. Ariko cyane cyane uko kwiheba bikaba bikunda kugaragara nk'uvutse udateye nk'abandi cyangwa se ukisanga uzira uko wavutse kandi utarabigizemo uruhare. Ibi kubyiyakiramo biragoye, ariko reka tuvuge nko kuwavutse afite ubumuga bw'ubugufi bukabije bamwe bajyaga bita ibikuri. Tekereza kugira ngo ube umuntu ukuze kandi ufite abandi bakuze bagufata nk'umwana. Nicyo kibazo, uburebure bwawe buguhindura uko bakubona nk'umuntu. Aho ukorera ni urugero rwiza, abo mukorana bose bakunda gupfobya ubushobozi bwawe kuko utari muremure nkabo, babona ko udashoboye ku murimo wawe nkabo. Abakoresha bakeneye kwiga ko igihe cyose aba bantu bashoboye bakora nk'uko umuntu muremure akora, ntibagomba gufatwa nk'abantu. Indwara y'ubugufi ni indwara igirwa n'umuntu ufite hasi ya metero 1 na santimetero 47, akaba agaragazwa no kugira ibirenge n'ibiganza binini bibyibushye, imbavu ngufi ndetse n'umutwe munini. Impamvu zirenga 200 zatera iyi indwara. Gusa achondroplasia ni indwara ituma hatabaho gukura kw'amagufa atera uburebure bw'amaboko n'amaguru. Ubusanzwe abantu bafite ubugufi bukabije baba bafite ibibazo bitera uburebure buke butagereranywa. Mu bisanzwe ibi bivuze ko umuntu afite ikigereranyo cy'ubunini buringaniye hamwe n'ingingo ngufi, ariko ahanini umutwe uba uri munini cyane ugereranyije n'ibindi bice by'umubiri. Uzi byinshi ku byerekeye indwara zidasanzwe, ariko hariho ikibazo kimwe kidasanzwe ku buryo hariho urugero rumwe rwonyine rwabigaragaje mu mateka y'ubuvuzi. Uyu ni umugabo ku myaka ya 18 kugeza kuri 21, akaba yari afite 1 na santimetero 38, yari mu babarizwa mu bagabo bagufi cyane mu gihe cye. Ariko igitangaje ku myaka ya 51 igihe yitabaga Imana akaba yari afite 2 na santimetero 34. Ibi biratangaje cyane no kubyumvisha byakugora. Ikaze mu kiganiro aho ngiye kuganirira umugabo waciye agahigo ko kuba mugufi cyane ku myaka ya 21, ariko kandi akaza gusoza ubuzima bwe ku isi ari mu bagabo barebare isi yigeze igira mu mateka yayo. Uri kumwe nanjye Vetri Adukunda. Adam Lena yavutse mu 1899 i Graz muri Autriche.
Nta byinshi bizwi ku buzima bw'uyu mugabo kubera ku nyungu zishingiye ku buzima bwe zikomoka ku miterere yihariye yamuteye kuba igihangange mu buzima bwe. Usibye ingingo nta kindi kintu cyerekeranye n'ubuzima bwe muri rusange. Bivugwa ko mu gihe intambara y'isi ya mbere yatangiraga, Rene yagerageje kujya mu gisirikare. Ariko kubera ubugufi bwe kuri metero imwe na santimetero 38 ku myaka 18, babonaga ko ari mugufi kandi afite intege nke. Papa we yari afite metero imwe na santimetero 72, na mama we akaba yari afite metero imwe na santimetero 35. Ku mwaka umwe nyuma yo kwangirwa kujya mu gisirikare, Rene nayo ngiye kugerageza. Kandi nubwo yari amaze kwiyongeraho santimetero 5 zuzuye, ingabo zongeye kumwanga bitewe n'uburebure bwe. Ku myaka 21 nibwo umuntu usanzwe arikira gukura. Na Adamu nawe yakomeje kureshya uko yari ameze. Gusa ikirenge cyavuye kuri nimero 46 kigera kuri 55. Ikintu gitangaje, Adamu yakomeje gukura mu buryo butangaje ku myaka ya 26. Yakomeje kuba muremure mu buryo budasobanutse, kugeza ku myaka ya 33 yari afite metero 2 na santimetero 18. Ubundi ikigereranyo cy'uburebure bw'abaturage bafite ubuzima bwiza kigomba kuba metero imwe na santimetero 66 ku bagore na metero imwe na santimetero 76 ku bagabo. Nk'uko bisobanurwa n'ibipimo ngenderwaho bya OMS, ikigereranyo cy'isi yose ku burebure ni metero imwe na santimetero 59 ku bagore na metero imwe na santimetero 71 ku bagabo. Ni munsi y'ibyo twatekerezaga. Ikindi ni uko umuntu uri hasi ya metero imwe na santimetero 47 afatwa nk'umuntu mugufi. Hagati y'igihumbi kimwe 1931 n'igihumbi kimwe 1931, Reina Adam yasuzumwe na Dr. A. Mandel na F. Windhoes. Muri icyo gihe basanze arwaye indwara izwi nka acromegaly. Ibi byatewe n'ikigimba kiri kuri gland ya pituato, bigatuma habaho imisemburo ikura cyane mu mubiri we. Iyi niyo mpamvu yamuteye isura idasanzwe, kuko Reina yari afite amaboko manini adasanzwe, yari afite kandi uruhanga n'urwasaya ndetse n'iminwa yabyimbye hejuru y'amenyo. Gusa ikijyanye n'iyi ndwara acromegaly iterwa na gland ya pituato itanga imisemburo ikura mu gihe runaka. Gland ya pituato ni gland nto iri munsi y'ubwonko bwawe nyuma y'ikiraro cy'izuru. Itanga imisemburo myinshi, igira uruhare runini mu gucunga n'imikurire yawe. Iyo iyo misemburo yabonetse mu maraso yawe, itera umwijima wawe gukora imisemburo yitwa insuline, ikamera nk'ikura, igatera imikurire y'amagufa n'izindi ngingo, harimo gukura ibirenge n'ibiganza bikaba binini, kugara mu maso, uruhu rufite amavuta, kubira ibyuya byinshi n'umunuko ku mubiri, ndetse no kwangirika k'uruhu, kukazana ibiheri, umunaniro n'intege nke, kuniha cyane, kutabona neza, kubabara umutwe, ururimi runini, imikorere idahwitse ku bagabo, kugira ingingo nini nk'umutima, kutaryoherwa imibonano mpuzabitsina ndetse n'ibindi. Aba bagabo bombi basuzumye Adam Rain bahisemo kumubaga nubwo bizeraga ko amahirwe yo gukira ari make bitewe n'uko ikibyimba cyari kimaze imyaka irenga 10 gikura. Amezi make nyuma yo kubagwa, Rain yongeye gupimwa. Uburebure bwe bwakomeje kuba bumwe. Nubwo umugongo wari ukomeye cyane, byerekana ko yari agikura kandi ku muvuduko mwinshi. Ubuzima bwa Rain Adam bwakomeje kwangirika. Yahumye ijisho ry'iburyo, atangira kubabara mu gutwi kw'ibumoso, ubumuga bw'umugongo bwe bwariyongereye cyane. Reina ubuzima bwe bwari ubwo kuryama. Yapfuye ku myaka ya 51 ubwo yari amaze kugeza kuri metero 2 na santimetero 34. Abahanga bemeza ko marike genetike cyangwa ADN ishinzwe hafi 80% y'uburebure bw'umuntu. Ibi bivuze ko nk'urugero abantu barebare bakunda kubyara abana nabo bakaba barebare. Ubundi abantu bakura kugeza bageze ku myaka 18. Mbere y'icyo gihe, ibintu byinshi bidukikije bishobora kugira ingaruka ku burebure bwa muntu. ADN ni cyo kintu nyamukuru kigena uburebure bw'umuntu. Abahanga bavumbuye gene zirenga 700 zitandukanye zigaragaza uburebure. Zimwe muri izo gene zigira ingaruka mu buryo bw'imikurire, izindi zigira ingaruka ku musembura hormone. Urya uburebure buratandukanye bitewe n'uko n'abantu bava mu moko atandukanye. Abagabo bakunda kuba barebare kurusha igitsina gore, kandi ikindi bashobora gukomeza gukura igihe kirekire kurusha igitsina gore. Abantu ubwabo ntibashobora kugenzura ibintu byinshi bigira ingaruka ku burebure bwabo kubera ko bagenwa na ADN badashobora guhindura.
ariko ibintu bimwe bishobora kwiyongera cyangwa kugabanyuka ku mikurire mu gihe cy'ubwana n'ubwangavu. Gukura kw'abana n'ingimbi bishobora gufata ingamba zimwe kugira ngo uburebure bwabo bukure. Muri byo harimo imirire igira uruhare runini mu mikurire. Abana badafite imirire myiza ntibashobora kuba barebare nk'abana bafite imirire ihagije. Abahanga mu by'imirire basaba ko abana n'urubyiruko barya indyo itandukanye, iringaniye, irimo imbuto n'imboga nyinshi. Ibi bizemeza ko babona vitamine zose. Proteine na calcium ni ingenzi cyane ku buzima bw'amagufwa no gukura. Bimwe mu biribwa bikungahaye kuri proteine harimo inyama, ibiryo byo mu nyanja, amagi, ibinyamisogwe, imboga n'imbuto, ndetse kandi mu biribwa bikungahaye kuri calcium hakabamo yahurute, amata, fromage, brokoli, kale, soya, amacunga, sardine ndetse n'ibindi. Gusinzira biteza imbere gukura n'iterambere mu bana n'ingimbi. Mu gihe cyo gusinzira bihagije, umubiri urekura imisemburo ikeneye gukura. Imyitozo ngororamubiri nayo ni ngombwa mu mikurire isanzwe y'umubiri. Gukina hanze cyangwa kwitabira siporo bishobora gutuma amagufwa agira ubuzima bwiza, yuzuye kandi akomeye. Ukurikije ubushakashatsi, isi isa nk'aho ifite abantu biyongera mu burebure. Icyakora Sierra Leone, Uganda n'u Rwanda biri mu bihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara muri Afurika, hamwe na Afurika y'Amajyaruguru, Uburasirazuba bwo hagati. Byagaragaje ko uburebure bw'abaturage babo bwagabanutse mu myaka 30 na 40 ishize. Abashakashatsi bo muri Imperial College muri Londres bivuga ko ibihugu bikeneye politike nziza iganisha ku mirire myiza. Ibihugu bifite abana n'ingimbi bagaburiwe neza, bafite isuku n'ubuvuzi, bikunda kugira abantu barebare. Kandi abantu barebare bakunda kuba igihe kirekire, bakiga neza kandi bakinjiza byinshi nk'uko Africa TV yabitangaje. Icyakora abimukira cyangwa bava mu bihugu bajya mu bindi nabo bagize ingaruka ku burebure bw'abantu mu bihugu bitandukanye. Wakoze kubana natwe muri kiganiro, wari kumwe na Yvette Iradukunda. Komeza kuryoherwa n'ibiganiro byiza RedBlue JD kugezaho. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori,
abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.